Ushakiye wumve ko ari iwawe, n'abana nushaka mu gitondo bazanye, uraza wisanga, ntugire ikibazo. Ko mbona ubabaye? Sha, urakoze cyane cyane, mva birandenze nyine. Oya, wumve wishimye, wumve nta kibazo ufite, sibyo? Wumve yuko uri mu rugo, buri kimwe ukeneye cyose gihari ku bwawe. Sha, urakoze, nagenda. Sangesi, reka rero. Mama Olivier? Mama Olivier? Hano mubyeyi. Nari nshaka kukubwira. Ejo ntabwo nzakora. Ejo niho uzajyayo byo gucuruza, byo gukora hariya. Kubera ko ntabwo nzaboneka, hari gahunda nzabona ngiye. Hari ikibazo se? Mu gitondo ndaza kugusigira urufunguzo, kubera ko hari gahunda nzabona ngiye no kameze tuno tuntu kwa Jean Paul, ngo turaza kubona. Nta kibazo rwose. Ndahita ngaruka. Nanjye hari ibyo nari ndimo hano inyuma, akaba umeze urufunguzo. Sawa. Ah, yibagiwe igikapu cye, ariko nta kibazo, ndetse ko afite urufunguzo, niba ugiye ashakira azaza ritwereke. Ese nyakubahwa, ubundi uri kubona umugore wanjye arahindura hirya? Niba wafashe umwanzuro ko wawufashe, uwufashe, wakwihanganye koko ejo katari kera. Mva mbese, amafaranga yanjye urayampereza, nta bintu byinshi. Ubwo naje hano nje kwishyuza ku mugore wawe, aze mbasohorere rimwe, mbaturumbure, muhite mugenda. Kandi wasaba ufite ikofi wa mugabo, ukaba uri kunyima amafaranga yanjye. Cyakubwira. Urayampe cyambwira iki? Aha ko muri ba nyir'ibyondo se, nta kibazo. Nayubatse ujya neza. Nta kibazo rwose. Witonde, utondere ubugambo bwawe. Subize ko uyu munsi nari nakubwiye ko ariwe uraza kujya gukora. Yego. Uze kureba muri comptoir, hari tiroir irimo, uraza kuyifungura, irimo amafaranga, uraza kujya kuranguza inzoga. Ko hari inzoga nari nasize zashize, ntabwo ari nyinshi. Izo niyo uraza gukoresha uri kujya kurangura. Ahubwo si icyo cyayi ntabwo cyari cyashya, ko ndimo kubona n'amasaha yagiye? Nagisize ku mbabura, kandi ariko kize neza. Komanda nyagasani. Mwiriwe. Yego. Amakuru? Neza. Ko mwadusuye kare noneho? Twabasuye hano turi ikibazo cy'amafaranga. None se si ukwezi kumwe? Ubundi njya amezi yanjye yari 4. Ubwo umugabo nimba ari kuvuga ngo ni 3, mu mezi 3 ngende, nta kibazo. Sundi uri kuyamubaza, ubundi turamwishyura ko nta mafaranga mfite. We nka boss ntakora ibyo yumva, ntari njye nakubwiye ko nzakwishyura ejo, wabyanze. No se kujya tubigenze gute? Ubundi njyewe ibintu by'uri kwivugisha ntabwo ndi kubyumva, kuko ngiye kuvana muyamaye ntimuyanyima. Aka kanya mugiye guhita musohora ibintu, mworome mugiye murajya. Naho ubundi ndi kubona n'amasaha yagiye. Mbese ubundi amakuru yo ku ishuri, Olivier, amakuru ye ntabwo baheruka kuguhamagara? Amakuru ye ni meza. Mwavuganye kuri telefone? Yego. Kubwiye ko ku ishuri biri kugenda se? Nta kibazo, ahubwo yarambwiye ngo akeneye amafaranga. Ukeneye amafaranga yandi twamese yashize? Yego. Ubwo nyine uraza kureba amafaranga uraza kumwohereza, azaba ari gukoresha ari ku ishuri. Sawa, ntarebe. Kubona n'amasaha yagiye, amasaha yagiye, kandi ndi kwihuta, nshobora gutinda. Ese uko wihuse cyane? Ariko ubundi reka nkubaze, urinda uvuga gutyo ngo amafaranga ndayamuha, ibyo ngibyo birakureba? Hariyo nk'aho ngo uri umugabo. Ubu se amezi 3 yose ashize ntayo urishyura? Yego da, ngo ni 5 da. Gusa undi wakoreraga iki? Erega ni ibihe bibi turimo. Yego, bihe bibi we! Uzahora uri mu bihe bibi we, nta gihe uzigera uba mu bihe byiza. Harya mutwihanganire, guhanya ngo ni amezi 3. Amezi 3. Ariko mana yanjye, cyakoze umugabo nishakiye we nuwo kuzandimbura. Mwakira amafaranga yanyu. Amafaranga si buriya aruzuye ra? Mbega igihombo, mbega igihombo! Amezi 5 yose, buriya 3 niyo mbemereye, ariko nta kibazo, nta kibazo. Aho ugira ubure byose wafata makeya ta aha. Nta kundi. Mbe ngiye. Ibi reka mugeze hano imbere. Papa Olivier ko asize telefone ya kudaka, ndibaza ngo ari umuntu w'ingenzi kuri we. Uri kutavuga? Allo? Ubu yateshejwe kujya ku kazi, ambwira ko hari ahantu agiye kujya, kumba agiye guhura na yanshinze. Hehe, afite ibibazo, ndamwica noneho. Biduteye, wabaye myiza, wabaye inzobe kuko idashaka kubyumva. Amakuru y'iminsi se? Asanzwe. Yesu shanamba, nawe umeze neza? Ntabwo umeze nanjye umeze shimana waruhiye hano. Sinkikubona, telefone yawe kuyifatisha nabyo ni intambara. Uba ugiye mu biki? Ntawamenya. Vuba iki? Ntabwo umeze nkanjye, mwana wapfuye hagaze hano muri uru rugo. Baranyibona ashatse umugabo shani, ngirwa mugabo. Kandi ko nta kibaye? Ego, kuba ameze gutya ni njye ubyikesha, ntabwo mbikesha irangirwa mugabo. Reka da, cyagize gute? Sha umva, mfite umugabo hariya ni nko kubana n'igiti mu nzu. Umva, ibi byose tubyihorera, ahubwo tubyibagirwe. Umubwire, ejo bundi nahuye n'umugabo. Umva sha, si mwiza, nta nubwo ashamaje, ariko mwana we afite ibiceri. Ejo bundi noneho yewe, arambwira, twarahuye nyine mvuye gusenga njye n'umugabo wanjye n'abana, none arambwira ngo nyine mubwire menye mushaka uzaza kunsura iki n'iki. Uzajya None ubu kumusura? tuvugane ungezeho mvuye kumusura shira, ngo ibintu byose azajya bimfashamo, ngo niyo naba afite abantu bazafasha kubarera. Ndahira. Sha umva. Ni umwana mwiza. Ntuzi ko bukiri hano uri kumara iki mubeshyeri wanjye? Uri kumara iki hano? Ntabwo biba byoroshye gusenya ngo kigende. Ahubwo ndumva ufite umeze neza, ahubwo ufatiraho kandi kiravuba. Sha nta kundi nyine, ubu numva gahunda ari iyo ngiyo, nkazanyira nkamubaza niba twahita tubana cyangwa se nyine. Iyo niko bimeze, niba yakwemereye abana kuba yafata abana bawe, jya umenya ko umubyeyi icya mbere ni abana be, kandi igituma nawe ucinya umugabo wawe ni abana bawe. Niba yemeye ko afata abana bawe, fata abana bawe ugende usigigikira. Gusa pe umenye ubwenge, reka ngende, amasaha ari kugenda. Nayo nyuze hano kugira ngo musuhuze, nanjye mfite gahunda ahantu. Yego, ahandi sijya bwikirinsha. Sha imbere cyane. Yego. Sasheri rero wihangane, ntabwo ndi buberekeze. Mpande nzi umuryango se. Yego, kumurangisha ntabwo meze neza, ntabwo abibonye. Nta kibazo, bye. Turavugana kuri telefone. None se ibi bikapu ko mperuka biba mu cyumba, wabizanye hano kugira bimare iki? Ibi bikapu se babimaze iki? Ubu tuvugane, njye ubu ndagiye niba utari unabizi. Uragiye? Undi se hari umunsi udasanzwe ugenda? Kugenda mvuga ntabwo ari ukugenda ngo ngaruke, ngiye kugenda ubu utazagaruka. Ariko usigaye ukina comedy.